Tubanje gushimira abantu badukurikirana muri Amerika, abari muri Kenya, Tanzania, mu Burundi, hirya no hino ku isi. Tuzi ko mudukurikirana kandi tujya tubibona ko muri recent tubona mudukurikirana. Hari abari muri Amerika badukurikirana, abari mu Burayi hirya no hino muri Erope, abari mu Bubirigi, mwese turabakunda cyane. Ibihe byiza aho muri hose, amahoro y'Imana abane namwe. Igitondo cyiza ku bari hirya no hino, abarwayi bari kwa muganga badukurikiranye, mugire ibihe byiza kandi mukomeze kwihangana. Nubwo uyu munsi bitameze neza, ejo bizamera neza. Muhumure rwose, Imana iri kumwe namwe mu mibabaro yanyu yose ya buri munsi. Mbanje kubasuhuza ndi hano muri sitidiyo za Cape TV 47, mbifuriza ibihe byiza muri iki kiganiro cyacu cyihutirwa bitumye dukora ikiganiro byihuse bitari bigambiriwe. Ntabwo twari dusanzwe tuvuga kuri ibi, ariko reka ibi tubibabwire kuko birababaje, biteye agahinda. Niba abakomediye bacu bakoze impanuka nibyo, ariko ntago bapfuye. Twiyamye abantu barimo bajya ku bitangazamakuru byabo bagakora sign igaragaza ko Nsabi yaba yapfuye, kandi mu bigaragara byo ntago yapfuye, ni muzima, aracyariho, aracyahumeka, ndetse yashimye n'Imana ko yabarokoye batapfuye, kuba ari inkomere bari kwa muganga. Twiyamye abantu barimo babakinaho, babakina ku mubyimba, babirata hejuru nk'aho impanuka yo bo itabageraho. Reka nkubwire, nawe impanuka yakugeraho, kandi mu gihe uri kwa muganga ntawe uzaza kugufataho ijambo ngo akwandikeho ko agushyireho sign ko wapfuye kandi ukiri muzima. Ibyo bintu turabyiyamye, turabiyamye, turakwiyamye wowe ukomeje gukora izo sign. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo bikwiriye ku Munyarwanda ufite imitekerereze mizima, ntabwo ibyo bikwiriye. Witonde, genza gake. Ubuzima ni impano duhabwa rimwe mu buzima, ni impano y'Imana duhabwa rimwe mu buzima, nta gukina ku buzima bw'umuntu. Rero turakwiyamye, rekeraho, rekeraho, kuraho ibyo bintu, ntabwo ari byo. Murakoze abadukurikiranye, twagiraga tubamenyeshe ko aho bakiri ba Nsabi ni bazima. Yego bararembye, bababajwe n'umubiri, ariko Imana ibafite mu kiganza kandi bitayeho. Ibihe byiza, mugubwe neza mu mirimo yanyu ya buri munsi. Bye, murakoze, ciao ciao.